Ndabasuhuje nanone mbifurije amahoro y'Imana aho muri hose bankurikira kandi ndasuhuza n'abarundi nabonye abaturanyi b'i Burundi harimo abagiye batanga comment abandi babaza ibibazo. Ndabasuhuje namwe nimugira amahoro mwese. Ndanyarutse rero akanya gato kugira ngo mbabwire ibintu bitatu cyangwa bine numva ari ingenzi ko mumenya. Icyambere ni ikijyanye na website nabahaye ku kavideo gashize y'ukuntu ushakisha akazi kuri Job Bank. Ngira ngo naberetse ukuntu ukora filters kugira ngo haze utuzi abanyamahanga bemerewe kwa applyingamo. Hanyuma ndibwira ko abantu bamwe na bamwe mushobora kuba muyikandaho ukabona pop up ikubwira yuko uri hanze ya Canada utakoresha iyo page wanyuzeho, ahubwo bakakwereka aho ukanda for foreigners. Uramutse ubonye ku ka message ukanda kuri Job Bank for foreigners, no kuvugaho ihita yiseregitingira utuzi abanyamahanga bemerewe kwa applying. So hanyuma ikindi nuko utuzi twinshi turiho abadutanga baba bashyizeho email, niyo umuntu yoherezaho resume cyangwa se CV uko wabyita kose, na cover letter aho bayisaba. No kuvuga ngo ukopia iriya email ukayijyana muri email yawe aho ugiye kwandikira, nyine ukatacingaho resume yawe ukababwira kuri interested kuri job nimero runaka bapostize kuri Job Bank. Ubundi ugategereza ukareba ukagerageza kwa applying utuzi twinshi dushoboka twubona ufitiye experience cyangwa se ahantu henshi akazi kamwe ariko kuba employers benshi. Icyo ni kimwe. Hanyuma hari utundi tuzi abakoresha baba bavuze bati uzabona ari qualified azapplyinga through Job Bank. Hariho option naho barabikubwira ngo kanda hano applying ukoresheje Job Bank ho udakeneye kwandikira direct abantu bari gutanga akazi. So icyo ni kimwe kuri Job Bank. Kindi navugaho ni iki. Ikindi yana navugaho nuko nzagerageza kureba nimba nabaha amakuru y'uduce na tumwe na tumwe two muri Canada twita ko ari ibyaro leta igerageza gushakisha uburyo abaturage baho bakiyongera, bityo kubona y'akazi bishobora koroha kubera ko abanyamahanga kenshi baba bemewe kuba babahayaringa. No kuvuga ngo companies zaho ziba zarafasabye uburenganzira muri leta kugira ngo ibemerere kuba bahayaringa n'abanyamahanga kuko babona batari kubona abakozi. Nshobora kuzabashakira amazina y'aho hantu muri utwo duce dutandukanye, hanyuma mukigeragereza. Utuzi twinshi rero bakunda gupostinga no tuzi two gukora mu masoko, no tuzi two gukora mu ma food restaurant. Tugira cyane ibintu byitwa fast food restaurant here, ntabwo mu Rwanda turabigira byinshi, yenda ni Burundi, ariko urugero mu Rwanda ni nka KFC. Tugira ama restaurant menshi nka KFC. Ngo KFC ni imwe muri zo ariko zirahaba nyinshi cyane. Tugira izitwa za Tim Hortons, za McDonald's, za Subways, za Burger King. Tugira ama restaurant menshi ameze gutyo, nayakunda kuba akeneyemo abakozi ariko akenshi baba bahemba amafaranga makeya. Leta muri ibi bihe yahagaritse cyangwa yatangaje ko itazajya yemerera abakoresha guhayaringa abanyamahanga mu gihe ihemba amafaranga makeya. So bityo bishobora kuba imbogamizi ahantu hamwe na hamwe, ariko hakaba hari uduce tumwe leta yagumishijeho ikavuga ati ahangaha nimuhayaringa abanyamahanga ayo mwaba muhemba yose nta kibazo. So ayo makuru nzayabegeranyiriza. Ikindi ndashaka kubaha liste y'ama companies yamaze gusaba ibyangombwa biyemerera guhayaringa abanyamahanga. Nzabaha liste, hanyuma icyo ukora
urareba ku rutonde ukareba ibyo bakora. Hari igihe usanga ari muri agriculture bakeneye aba laborers bakora mu mafamu, hari igihe usanga ari mu maresitora cyangwa mu masoko, hari igihe usanga ari mu mahoteli. Hanyuma urareba uhitamo, haba hariho urutonde company ibyikora n'abantu igihayaringa. Hanyuma ukagenda ukajya muri Google ugasacinga iyo company ukayireba, hanyuma ukareba utuzi ifite, ukaba watanga resume direct ukoresheje website yabo. Ku by'akazi ubanza nabandikira aho ngaho. So icyo cyari kimwe, job bank n'akazi. Icya kabiri nuko ibintu byo kwa applying utuzi umuntu wese ashobora kubyikorera. Ubwo ndagira ngo mutazajya mutanga amafaranga y'ubusa, ushobora gusanga ruhita afata izo information kazishyira yenda aba agent kugira ngo bamufashe kwa applyinga. Mu by'ukuri baguca amafaranga y'ubusa kandi nawe wabyikorera pe, ntabwo ari ibintu bigoranye. Ndaza yenda gushaka uburyo mbakorera ka video uko utanga application yenda etape zose, kugira ngo bushize nagiye mbereka gusa ntabwo nigeze nkanda. Hanyuma abantu mukurikire mugerageze kubyikorera, mukunda gutanga amafaranga koko. Ariko banza abanyarwanda dufite amafaranga menshi ku buryo akantu kose uhita utekereza ko ujya kureba umuntu uri bugufashe kandi uri bumwishyure kweri. Ibi biroroshye, mwabyikorera mugasevinga amafaranga. Iyo biba ari ibishoboka nakabarebeye ku maresume, kubera ko resume ni ikintu cy'ingenzi cyane, igomba kubikoze neza ku buryo mukoresha ari bube impressed hano. Ariko ntabwo nabishobora, nzagerageza ku bantu bake yenda buri cyumweru ndebere kuri umwe cyangwa babiri, hanyuma mugerageze mwa applying. Mushobora no kwifashisha abandi bantu bari aho, abari abantu bazi gukora ku maresume. Hari igihe usanga umuntu yarabaye muri ibi bihugu akaba azi neza uko resume ziba zikoze, izo baba bashaka hano akaba yagufasha, cyangwa n'undi muntu uri aho nyine ubifitemo uburambe uzi kubikora, ukishyura igihe biri ngombwa. Ariko ntabwo akantu kose mwakagombye kuba mutanga amafaranga. Nababwira ko izi porogaramu zose nabatangarije umuntu wese ashobora kubyikorera. Ufite internet nziza, ukaba ufite laptop yawe, zimwe na zimwe wanazikora kuri computer, I mean kuri phone. Ariko kubera ko nka porogaramu za leta kuri phone ntabwo bakwereka page yose, bishobora kugorana. Ariko inyinshi izi z'utuzi zose, utuzi wajya applyinga kuri telefone yawe. So I will show you, nzakora aga session kamwe mbereke. Hanyuma rero nabonye abantu bamwe baratangiye kujya bafata izo information mbaha bakajya kuzibyaza amafaranga. Ariko mvuga yenda nimba mukurikira imbuga nkoranyambaga cyane, habaho abantu benshi batanga amakuru atandukanye ku bintu bijyanye n'ama-opportunity. Ariko hari n'abakoresha aya ma-opportunity tuba twatangaje bakayakoresha nyine mu gushaka nyine ko bakorera amafaranga. Kaza akakubwira ati ngufitiye opportunity y'ukuntu wabona akazi muri Canada, nkagukorera application tanga ibiceri. Ndagira ngo rwose mugerageze pe, igihe tugezemo ni igihe cy'ikoranabuhanga cyane. Umuntu wese agomba kugerageza akiga gukora ibintu ikoranabuhanga akaribyaza umusaruro. Ibintu by'ama application mwabyikorera byinshi pe, mwabyikorera byinshi mutagombye gutanga amafaranga. Yaba nabishoboraga na mbabwira nkabakorera mukigeragereza, hanyuma ukajya utanga amafaranga ahantu wumva biri ngombwa ko ugomba kuyatanga. Ngaho nuko icyanyuma ndashaka kubakorera Telegram group, mwajya musangiriraho amakuru mu buryo butandukanye, yenda bikanoroha kuba ushobora kubaza ikibazo kiri direct. Hari igihe mba nashyizeho video hakaba hari umuntu wumvise neza cyane wasobanukiwe ibyo nashaka kuvuga, hakaba hagira ubaza ikibazo akaba yamfasha kumusubiza, cyangwa se hakaba hari makuru abantu batumvise neza yenda nkeneye kongera gusubiramo, nkaba nabikora. Ndashaka rero gushyiraho iyo groupe, hanyuma abantu bakajoininga, communication yenda ikajya yoroha. Ndabikora vuba muri iki cyumweru, ejo cyangwa ejo bundi, hanyuma ubundi mukomeze mugerageze. Ubwo rero
mukomeze mukurikire liste y'ama companies ahayaringa abanyamahanga irabageraho vuba. Uduce tw'ibyaro byo muri Canada leta yemerera gufata abakozi b'abanyamahanga nubwo baba badahemba amafaranga menshi nk'uko leta ibishaka, naho barebera nkababwira. Ubwo nutwo tuvide mutegereje. Ikindi ndacyabegeranyiriza amakuru kubijyanye na provincial nominee programs, aho bihurira n'akazi. Umva ndi kubaho amakuru y'ibijyanye n'akazi, uko ushobora kubihuza n'akazi, ushobora kubona nomination biturutse ku kazi wabonye, cyangwa se ufite umuntu muziranye muri Canada, inshuti cyangwa umuvandimwe, ibintu nk'ibyo. Shaka gukorera abantu bakora muri sante, abantu bakora muri health care. Buriya bashobora kugira amahirwe hano ariko bataje gukora nk'uko bakora mu Rwanda cyangwa mu Burundi, kubera ko murabizi ko utwo tuzi aba infirmier, aba dogiteri, abandi n'abaki, aba physiotherapist, aba occupational therapist, nimba tubagira imyuga nk'ikorerwa kwa muganga, abantu bakora mu bintu bya mental health. Ni imyuga iri regulated, isaba license kugira ngo wemere gukora. Bivuze ko rero bisa nk'ibitoroshye kugira ngo ube waza ngukore cyangwa se baguhe akazi uri mu mahanga. Ariko haba mutundi tuzi ushobora kwa applyinga tudasaba license, as long as ufite experience yo gukora kwa muganga, ukaba waza uje gukora ako kazi, hanyuma wahagera byaguhira bigenze neza ugatangira gushakisha uburyo wuzuza requirements kugira ngo ubone license yo gukorera hano. Nzabegeranyiriza ayo makuru mwumve uko bimeze. Hanyuma hari n'abandi bagiye bambwira kubashakira amakuru yuko bashobora kubigenza bitewe n'ibyo bize n'ibyo bakora. Amakuru rero aba ari menshi, ntabwo byoroshye kuyabahera rimwe, ariko harahari. Nzagenda nyabaha buhoro. Mwebwe mujye muba hafi, mukomeze mukurikire uko mubonye uburyo. Hanyuma kuri Telegram dushobora gukomerezaho nabwo tugahana amakuru atandukanye n'andi ma opportunity. Aho ubonye opportunity runaka ukaba wumva utari kuyumva neza, ushobora kumbaza ugasanga nyizi, cyangwa se nkaba nakurebera kuko ndi kuri tere ndaho bibera. Nge biranyoroheye kukumenyera ko amakuru uri kubona ariyo cyangwa atariyo. Ubwo rero mube hafi. Niyemeje kujya mbegeranyiriza aya makuru mukagerageza. Usanga muri ibi bihugu andi ma community hari abantu benshi cyane barafashanya. Utangije aga company nkuko mwumva hari ibibazo by'abakozi, aho kugira ngo ashakisha abandi ashakisha biwabo, ugasanga nyine community ziri gukura. Ariko twebwe nyine usanga rimwe na rimwe naka opportunity umuntu abonye adashaka kubwira abantu uko yakagezeho. Harimo ibigo yenda bisaba amafaranga ndabyumva, ariko hari na opportunity zidasaba amafaranga kabisa, nka opportunity z'utuzi nta mafaranga bisaba, no kufite resume nziza ikoze neza, ukaba wizeye ko ushobora gukomunika ku ndimi, wagira amahirwe ukaba preselected, bashobora kuguhamagara kuri Zoom bakumva kuvuga ibintu nk'ibyo. Nk'izo no opportunity zidasaba investment nini usibye time yawe. Reka ngezaho ngaho, nta batwara umwanya munini, umwanya usigaye ari ikibazo kuri iki gihe. Ndabemera rero kandi ndabashishikariza kurushaho gucukumbura, mugashakisha namwe mega ubonye rwose ukagerageza kuzikoramo akantu kari bugire icyo kakungura mu buzima. Amakuru ni menshi cyane, ntabwo nayabahera rimwe ngo mbishobore, n'umwanya bari mutoya, ariko nzajya gerageza. Ngaho rero ukomeze mugubwe neza, Nyagasani akomeze abiteho, abaho umugisha mu byo mugerageza gukora byose, ubundi turi kumwe. Ciao ciao.